Joe, ngo uri hese, ngo uko tubeshye ngo uzaza utarengera, ngo nuze ngo urarwaye se, ngo cyangwa umutwe. Nanjye ntizaratureba niba ari perezida, zaratureba iyo nimero niba ari iyo. Yari uzi iwacu ikarengera abana bose bishimye, uzi ko n'abana nyine bamukunda. Abana biri iwacu Nyamasheke, iyo ari igihe cy'amatora ngiye mbabizi, njyaga nshaka no gukurikira mama mu matora nkiri umwana. Ubwo rero nyine yari buze, abana bose baritegura ngo barajya kumureba, birangira ataje. Nawe wahamagaye perezida rero. Ese undi urakara byagenze bite? Muri sinjya ndakara cyese ari umuntu umbwiye nabi nabwo ndakara nk'iminota 30 zonyine. Ushize wararakaye uhita unampamagara warakaye. Kunuka nyine nararize. Nararize nyine. Valentine, ni gute umuntu mukuru bamutuka akarira? Yigeza kuvuga ngo abakobwa b'i Kigali b'abasitari ngo niko bamera. Ngo batukana. Ubwo nyine nkajya nikorera umunyu nkirengera nkakenyera nyine nkunama nkirebuka uguye. Urameneka nyine ndawera ari muri bitaka. Ndagenda nyine ndawumushya. Ubundi nyine arankubita. Urayora ubundi uramuhereza. Atakira. Ese wabagureba iki? Nyine nabaga ndi kureba ko byambere nyine ndi kugenda nkenyera nyine ndi kureba ndumva ameze neza. Nese hari igihe njya ndota ngo mpubutse ku mukingo. Ngaho. Narangiza. Ahora nta kintu mbaye. Kandi sinkuhubuke ubwo sanga ngo umuntu ngo bari gukura. Nyine narambwiye ndarasetse ndagupfa yajyaga amavoka nyine n'imyumbati. Valentine warasase. Nk'ibyo bintu uri kubivuga. Yes. Ni inkuru yanjye muri kano kanya ndi kumwe n'umustar ukomeye cyane mu gihugu, ndaca ahantu hose akambwira ngo turashaka Vava Juru, turashaka Valentine, bakunze cyane cyane mu kiganiro gusetsa kwe. Vava Juru, bite se? Umeze neza? Guseka se? Dutangiye wisekera. Ariko ndabona nta ngufu nyinshi cyane. Urazifite? Abakuri iminsi uzi ko nayo ngukumbuye. Nanjye nuko. Rahira izina ry'Imana. Utabeshya. Warandose? Oya ahubwo ejo harya n'ejo nagiye mpamagara nkagira ngo uri mu masengesho. Bati ibintu byose. Nagiye ngira ngo uri mu masengesho. Warampamagara urambura. Washaka kumbwira ikize? Nashaka nyine kukubwira ibyo uramutera nkunga. Numva binesheje nyine nshaka kukugezayo makuru, nari nzi ko agiye kubona mfite inkuru yo kugurisha noneho. Ibyo natekerezaga mfite inkuru ngiye kugurisha. Urampamagara ndabura. Ewa. Nuko rero umuterankunga agiye gutya araboneka. Ngo studio. Yabonetse ati sasa. Ara nyine twamenyaniye kuri WhatsApp arambwira ati ndashaka ko ukora indirimbo y'i Roma ukayikora mu ma video ukayikora nyine no mu majwi. Arabwa nyine ngo agiye kumpuza n'umuproducer w'Igikondo ngo witwa ngo niba ari Lewi niba ari nde Emi. Yego. Ubwo rero nyine ampuza nawe njyayo, maze kujyayo njya kure ahantu akorera, ubwo ntangira gukora mbona amasaha y'akazi aramfashe duhita tubiparikira aho ngaho, ariko arambwira ati n'amafaranga ntarayanyoherereza. Yego. Ubwo rero nyine nibyo namuhamagaraga amubwira ntese namuvugishe ayohereze nyine ambwire nzagende kuyikora kwa gatanu. Yego. Yego. Ya. None mbwira kujya muri studio bimeze gute? Nyine gusa numvishe nishimye, numva biranejeje cyane kubera ko yaranampamagaye nyine ari muri Amerika, numva biranejeje. Ubonye telefone ya WhatsApp se? Warayibonye? Mfungurira mu simukadi yanjye nyikira muri telefone ya Rayira. Yego. Nuko sasa rero mbwira ukuntu winjiye muri studio wabonye hameze gute? Nyine hameze neza, nyine ni icyumba kimeze neza nyine cy'umuziki. Waririmbye se? Nararirimbye. Indirimbo waririmbye ku nshuro ya mbere muri studio ni iyihe? Nararirimbye nyine, naririmbye Roma nyine asa nk'uyi yungururaho amajwi agace gato. Wumva bimeze bite? Nyine numvaga ari byiza cyane. Arambwira ati ni indirimbo nziza cyane kandi izakundwa n'isi yose. Ni ukuri pe. Valentine ugiye kwambuka noneho imipaka, umva ko bavuga ugiye kugera kure cyane. Abantu bakunze ikiganiro none cy'ubushize bavuga ati Vava Juru aradusekeje, iriya mpano gusetsa undi ayikuye he? Abantu bose bahoraga babyibaza. Ntabwo bisanzwe. Uje watwikarumanye noneho sinzi ukuntu biza kugenda. Ni ibisanzwe uvuze ngo impano yo gusetsa. Nibuka hari igihe tuba turi iwacu nyine abana kwa kundi ngo bakora iby'abana, iby'abana subizi. Gukina iby'abana nanjye nabikiri. Barangiza umwana wese agafata igihokoko umwe nyine akajya hari undi hariya ngo no ngo ni perezida wacu ngo uri hese ngo uko tubeshye ngo usaze karengera ngo nuze ngo urarwaye se ngo cyangwa nanjye nizara perezida zaratureba nimero ni bariya bari gukora iby'abana. None se ibyo ukabihuza gute na perezida ubu ngubu? Yari muzi wacu karengera abana bose bishimye, uzi ko n'abana nyine bamukunda. Abana biri iwacu Nyamasheke iyo ari igihe cy'amatora njye mbabizi, njyaga nshaka no gukurikira mama mu matora nkiri umwana. Ubwo rero nyine yari buze abana bose baritegura ngo barajya kumureba, birangira ataje. Bakajya bafata ibihokoko bakabiconga neza bakabikata kugira ngo ngo ni perezida wacu ngo none se ngo uzatuze ngo usaze karengera ngo kutaje ngo cyangwa urarwaye ngo umutwe uri kukurya. Sana turetse barimo. Nawe wahamagaye perezida rero. Ese undi urakara byagenze bite? Muri sinjya ndakara cyese ari umuntu umbwiye nabi nabwo ndakara nk'ibita 30. Ushize wararakaye uhita unampamagara warakaye. Nukanye nararize. Valentine ni gute umuntu mukuru bamutuka akarira? Nge nuko baranuka nyine nkarira biba byambabaje. Ngo barampamagaye banutse. Ase umuntu utuka Valentine. Valentine ngo yakoze iki ngiki ukamutuka yigeza kuvuga ngo abakobwa b'i Kigali baba sitari ngo niko bamera. Ngo batukana. Ngo niko bamera. Baraguhamagaye baragushishura pe, baragutuka. Bakajya banuka ngo ubwongo ndi kugira ngo duware ngo zibara abashuti be. Ubwongo ngo turabizi ko ari uwanyu ubwo sengo kugira. Ibyo do byihore uyu munsi sije ko tunamuvugaho. Sibyo? Ndashaka kubaka izina ryawe ku giti cyawe. Ino misi ni iki kidasanzwe kuri Vava ko afite ubwitonzi bwinshi cyane? Mva nta kidasanzwe nyine. Ariko unjyanye sini. Nta kidasanzwe gusa nyine nubwo natangajwe nyine nuko nari mbonye nyine umuterankunga ariko kugeza ubu ntabwo turavugana, doretse kuvugana mu ijoro ry'ejo bundi. Icyo gise uwatungwa guhamagara akubwira ngo iki? Nyine twaravuganye nasanze yampamagaye ubwo tuvugana nijoro ngiye kubona mbona mu producer arampamagaye arakata muri Amerika umpaye nimero yawe. Yego. Ati arashaka yuko mukorera iki ngo ukorere indirimbo yitwa Iroma. Yego. Amaze se uri hehe ngo ndi Gikondo twavuganye ko Diyo nzayikorera 70 ati garagaza amashusho ati ni 200,000 ati ni kwitegura ukaza nyine tukavugana. Yego. Ubwo nyine ndategana umwana mwiza arandihira ndagenda ngirayo ndahareba aranyakira ngurira fanta turaganira nyine yereka icyumba ategura imiziki ndaririmba acurangaho nyine yarambwira ati ni nziza cyane pe. Noneho mbona amasaha y'akazi arageze musezeraho nyine mitangira gute mita nta mara narikoze ntarangije sibye ko nagiye nyine ntinze amasaha y'akazi agahita amfata. Nese kuki utayirangije se? Sinumvise kuririmba ari umunota umwe we ntabwo gusa kwandika muri studio. Oya no gusubiramo no gusubiramo. Ni ibintu bigoye gukora indirimbo, ni ibintu bigoye. Ugeze ku rwego rukomeye cyane. Nayikoresheje Kamembe nabwo nayikoze iminsi 2. Ese wari wanagiye studio bwa mbere na mbere Ikamembe bari gukorera yindi nyine kabeho ngoma nayizanyura ajya kuyamamariza. Nzayamamaza pe kabeho ngoma nzayamamaza igihe no muri radio y'igihugu. Nuca aho ngaho rero wigeze ujya ku maradiyo usaba ko indirimbo zawe zikinwa? Oya ntago nigeze njyayo ahubwo uyu munsi nibwo nagiye numva abanyamakuru ngo bo kuri TV ngo imuhe ngo kuri TV bamamagara. Baguhamagara bashaka iki se? Nyine ngo barashaka iwamamagaye yambwiye ngo ashaka ngo kunganirizaho ngo mu masaha make ngo hari icyo ashaka kunganirizaho ubwo sinzi icyo ari cyo. Kuri telefone? Yambwiraga ko ashaka kunganirizaho nyine nk'isaha ngo ku mpana ariko ntago twigeze tuvugana nyine kuko nta mwanya nari mfite. Yego. Muri ino minsi rero ku mustar urumva bimeze bite? Gusa nyine mbibonamo nyine mba mfite imbaraga nkeya kuko ntago mba nisanzuye, ushobora kumpamagara ngo mpite nza uko mbonye ntagombye gusaba uruhushya, nabyo bikanca intege. Yego. Nese ko umustar biraryoshye ntibiryoshye? Nyine ni ibisanzwe. Oya ntabwo bisanzwe. Ntabwo bisanzwe. Mbifata nk'ibisanzwe. Wumva se mu mutima wishimye, wumva bimeze bite? Mbona abantu bamamagara bakambwira ati dukunda ibiganiro byawe, nkamenyaniramo n'inshuti nyinshi, bakambwira ati kuraje. Ariko uno munsi mmenye utishimye, nkomeje kubisubiramo. Ni ukuri ndishimye. Ni ukuri ndabona utari Vava wa mbere. Ndishimye ni ukuri. Wanuburiye. Ndishimye. Nari naririmba nyine mba numva ntishimye. Okay. Namaze kuririmba niho numva nishimye nyine ndimo neza. Icyakoze jyamo neza. Uturimba indirimbo rero sasa. Umve. Uturimba iyihe? Aha, zose se ko naziririmbye ubundi bisanzwe, ariko ngiye mba numva mu buzima bwanjye nkunda Kabeho Ngoma. Kabeho Ngoma. Iyi turirimbere rero. Kabeho ngoma, ngoma y'Abanyarwanda, Kabeho ngoma, ngoma y'imihigo, Kabeho ngoma, ngoma y'umurage, Kabeho ngoma, ngoma wampaye ijambo, urakabeho ngoma wampaye ijambo ry'ubuzima, urakabeho ngoma ubu nanjye mfite icyizere, urakabeho ngoma, ngoma y'imihigo, urakabeho ngoma, ngoma wampaye ijambo, zataramira muri ngoma mbyine nibutse iri jambo, zataramira muri ngoma singize iri jambo, zataramira muri ngoma ndirimbira ijambo, nikabeho ngoma, ngoma y'imihigo, kabeho ngoma, ngoma wampaye ijambo. Wa bigusaba igihe kingana iki kugira ngo uhimbe indirimbo Vava? Nyine ndayihimba, nyine nkayihimba nk'iminsi 2 cyangwa 3. Yeah. Okay. Nyisubiramo. Uyisubiramo kandi nta nubwo uyandika. Ufata mu mutwe paka. Wallahi. Nese warimbye muri korali uri umwana? Muri korali. Reka tujye mu bwana bwawe rero sasa. Nta gaki wigeze gukora utajya wibagirwa uvuga uti ye baba we, uziko nari umwana ukubagana cyangwa nari umwana umeze gutya na gutya. Nakaye gakoryo wigeze gukora utajya wibagirwa? Agakoryo nakoze mama nyine yantumye umunyu. Yego. Ubwo nyine ndagenda mfata igitenge cye nkagenda nkenyera inzira yose, nkenyera kwa nkunda gukenyera. Ubwo nyine nkajya nikorera umunyu nkirengera nkakenyera nyine nkunama nkirebuka uguye. Uranyereka nyenda wera ari muri bitaka. Ndagenda nyine ndawumisha. Urabikora. Ubundi nyine arankubita. Urayora ubundi uramuhereza. Atakira. Nese wabagureba iki? Nyine nabaga ndi kureba ko byambere nyine ndi kugenda nkenyera nyine ndi kureba ndumva ameze neza. Ufite imyaka ingahe? Mfite nk'imyaka nk'8. Oya. Uyu munsi ibyutse uteye ku Valentine narasaze cyangwa? Nubu ndakenyera rero. Ngenda nterura. Ukajya uterura. Uyu munsi nutuwe dukoryo ujya ukora kwa uti ye baba we, uzi ko nanjye gusa nk'ubu bwana wa. Ubu ntakunda gukora nyine nk'utwa kera. N'utwa kera. Utundi utajya wibagirwa n'utuhe? Utundi njya nibagirwa. Na utuntu ntatwo. Natwo. Ninde muntu wahuye mu buzima nawe akagusetsa ukabuti ye baba wenda pfuye noneho? Umuntu wansekeje n'uwansekeje ubundi nyine akajya ambwira ngo yitwa ngo yitwa Shyaka, ngo ni inshuti ya Edouard. Yagusekeje suri? Yajya ambwira ngo Valentine ngo mfite ikibazo ngo cyuko ngo bazakubaza ngo ibyo Edouard yaryaga ari umwana ngo ukabiyoberwa. Ndetse ko umuvuyemo, urumva utamuvuyemo. Nyine narambwiye ndarasetse ndagupfa yaryaga amavoka nyine n'imyumbati. Valentine warasase. Nk'ibyo bintu uri kubivuga. Ikintu cyasekeje nyine ndagupfa. Ikintu mvuga nyine. Nuko sasa rero urasekura turi kurapfa. Inzozi utajya wibagirwa mu buzima bwawe ni izihe? Inzozi warose wowe? Aha, inzozi se ndota ko ari nyinshi, ni nyinshi. Ese ubundi urabonekerwa Imana? Ndota nyine ibintu bimwe nkabibona, ibindi simbibona. Nk'ibintu warose se ukabibura ni ibi? Ibintu narose nyine inzozi zijya ziza zikacanga umuntu nyine kubera ahantu yagiye cyane ibyo yabonye. Ni nk'ibihe byagucanze? Nese hari igihe njya ndota ngo mpubutse ku mukingo. Ngaho. Narangiza. Ahora nta kintu mbaye kandi sinkuhubuke, ubwo usanga umuntu ngo bari gukura. Nese n'ubu uracyakura? Ntabwo nyibirota. Njya mbirota mbere. Uyu munsi ni ibiki usigaye urota se ukumva ni hatari? Nyine uyu munsi ndaryama nyine nkasinzira, nkarota ndi ahantu heza nyine, nkabona ibintu byiza nyine nk'ibi byose biri aha ngaha. Muri ino jaride. Sha ndaza kuyigutembereza muri ukuntu isa ari nziza. Hariho wari wana ahantu heza nk'aha ngaha se? Oya da, ariko na Saint Paul ni heza. Saint Paul ni heza. Naho ni heza cyane. Ariko ntabwo waruta hano. Ni heza. Rwose ni kimwe. Ngahe nguko. Uyu munsi rero navuga ngo ufite inzozi ki, wifuza kugera hehe? Umva nyine mba nifuza nyine nko gukora indirimbo nanjye nkamamara, niyo nta muhanzi nyine w'icyamamara ukomeye cyane, ariko nkabona nkoze indirimbo imwe nibura igasohoka. Ubu se abantu bagiye bambona nyine kuri YouTube. Bamwe bazi ngo ndi umuhanzi, abandi bazi ngo nabaye umuntu ukomeye. Ubu niba zantu nzajya nyura nkayoberwa no kuri ngezi iwacu. Uzi ko utazongera kugenda muri bisi. Nzajya nyigendamo da, ahubwo nari ndi kuvuga ejo bundi ntihagize umuterankunga umpa amafaranga akambwira ati nguhaye miliyoni igenda ukora indirimbo. Yego. Ayo nakora. Nayahindura igishoro, narangiza nkagenda nkajya hahandi nyine hari ku rugero rwanjye ndakoresha cya gishoro bigakura. Yego. Ese gushora miliyoni nguri mu miziki nubundi ejo ukazasubira mu buzima. Abiwanya ati se ko wari warabaye umuhanzi ubundi ugeze nta gute, nkajya kwikorera ibijumba, nkajya kwikorera imigozi. Ndi kumwe na boss Sabita hanga yagutera inkunga. Nese mbwira, wumva ukeneye nk'amafaranga angahe kugira ngo ugire igishoro? Nyine ubwo se nyibiterwa naho naba ndi gukorera. Wumva akora nk'iki? Nyine numva nacuruza. Ucuruza nk'iki se? Nka butike. Nka butike. Ewana, ukicuza i Kigali cyangwa ukajya i Nyamasheke? I Kigali se inzu zaho zirahenda. Warabajije se? Bakaguha igishoro kingana n'iby'i Kigali. Ngifite nagumye na Kigali. Wagumye i Kigali? Icyaro ariko ni kibi. Ni habi. Uyu munsi umaze kwema ko icyaro ari kibi Valentine. Ujyanije ni Kigali. Nese n'icyo wabonye Kigali cyiza? Nyine Kigali nyine iyo hari uhora ukeye kubera ko imirimo nyine uba ukora mu cyaro atari iyo ukora i Kigali. Oya genda. Yo ndiri mba ndi guhinga, ndi gutera imigozi, ndi gukura ibijumba, ndi ibintu byose. Ariko ubona ko i Kigali heza cyane. Nicyo kundi Kigali kidasanzwe uyu munsi ubwo uti byanze kunze Kigali kwivamo bizangora. Oya ntago nanone navuga ngo kuyivamo bizangora kubera ko iyo ndi hano mba ndi mu kazi, umubyeyi wanjye ari hariya. Ntago nyine nahaguma kuba ari heza, aho ni heza n'iterambere uramutse uhakoreye riragenda birihuta, ariko ntago navuga ngo nzahaguma. Nese ubundi kuri umuhererezi ntago ugiye ukumbuye mama byataye? Ndamukumbura tukavugana kuri telefone. Gutaha se? Kujya mu rugo? Nagiye gishize rega, ukwezi n'icyumweru biba ari bike. Ego, nibyo umaze i Kigali? Ego, none Kigali yose wayifashe. Uzasubira uyu musari. Zasubirayo narabaye umusitari. Nese uzabyifatamo gute rero? Nugera iwanyu mu kwezi kumwe bakajya bambona ndi gukura ibijumba. Bavuga ngo wari warabaye umusitari. Nta kintu navuga, nabikorera. Kigali yose uzaba warifashe, ariko uzi ko nta muntu utakuzi Kigali? Ndakurahiye. Mwese bambona hehe ko nahantu njyanjye? Kuri YouTube? Hariya wenda. Ahantu njyanjye. Naho ujya ujya. Nese iyo utambutse mpamagara ngo duhure mu Giporoso, ngo duhurire hehe. Nyine nta mwanya nabona. Mujye gukora iki se mu Giporoso? Nyine ngo bangurire fanta. Kandi ugasanga ni abagabo. Ni abagabo nyine n'abasore. Abo barashukana b'i Kigali ni babi. Sinabikubwiye. Abari Kigali ni babi. Nuko sasa rero. Nusubira mu cyaro bizagenda bite? Nzasubira nyine njye mpinga ibyo nkora n'ibyo nzajya nkora. Ubwo se uzakuramo imyenda myiza usubire ku isuka kwe? Ubwo nyine ubuzima bw'i Kigali niburangiye naguma nzajya nambara ibyo mbonye. Nzajya nambara ibyo mbonye. Niba dushakira igishoro Valentine agume i Kigali akomeze adususurutse. Ubushize washimisha abantu, uyu munsi abantu baduha igishoro. Siko bimeze? Ntabwo biba byoroshye. Valentine ngayo nguko turirimba indi ndirimbo rero wifuza iyo ari yo yose. Intego nihaye niyo kubaha igihugu nkagikorera n'ukuri mu mihigo, reka tugikorere tudasigana, harambe FPR umuryango w'Abanyarwanda, FPR ibyiringiro by'Abanyarwanda, FPR igisubizo cy'Abanyarwanda, harambe FPR umuryango w'Abanyarwanda, Zatarama naramire FPR nizihirwe imbere ya FPR, FPR ibyiringiro by'Abanyarwanda, FPR igisubizo cy'Abanyarwanda, harambe FPR umuryango w'Abanyarwanda. Nese mbwira ujye kwimba FPR byaturutse kuki mu by'ukuri? Ese sinjya mbona nyine FPR nyine byikora abafana bayo. Ngaye ngoko. Hari abantu bibaje se Valentine ni umurokore, ni umugaturika, ni iki? Kandi narababwiye ko ndi umudive. Ese uri umudive? Ntabyo narinzi pe. Ndi umudive ariko no mu barokore njya njyayo gusengera mu byumba. Ukajya mu byumba. Zamuririmbira iteka Yesu yaranyijije, yanguza amaraso y'igicira nkura mu rupfu, ubu mfite ibyiringiro n'ubugingo bw'iteka, zamuririmbira iteka yaranyijije, zamuririmbira iteka Yesu yaranyijije, yanguza amaraso y'igicira nkura mu rupfu, ubu mfite ibyiringiro n'ubugingo bw'iteka, zamuririmbira iteka yaranyijije. Kuba imbata y'uwo mwami ntibigira uko bisa, niwe utanga ibyiringiro n'amahoro yuzuye, abatamwiringira se ninde ubahumuriza, genda ubabwire baze babona amahoro, nzamuririmbira iteka Yesu yaranyijije, yanguza amaraso y'igicira nkura mu rupfu, ubu mfite ibyiringiro n'ubugingo bw'iteka, zamuririmbira iteka yaranyijije. Jewe isezerano yampaye riramumuriza, yuko azagaruka kunjyana aho yaneguriye, batantumbuza amahoro nzamusigiriye isi, nibanire n'umwami wanjye akaramata, nzamuririmbira iteka Yesu yaranyijije, yanguza amaraso y'igicira nkura mu rupfu, ubu mfite ibyiringiro n'ubugingo bw'iteka, nzamuririmbira iteka yaranyijije, nzamuririmbira iteka Yesu yaranyijije, yanguza amaraso y'igicira nkura mu rupfu, ubu mfite ibyiringiro n'ubugingo bw'iteka, nzamuririmbira iteka yaranyijije. Valentine, keka niba ikindi ushaka kutubwira muri kano kanya dusoze ikiganiro. Uyu munsi ntabwo ufite forume ndakurahiye, ariko nuko utari kubimbwira hari ikibazo ufite. Nyine nta kibazo mfite, wari ugiye kubimbwira. Niko uyu munsi ufite ikibazo tu. Reka dusoze ikiganiro. Uzabimbwira ntitwongere guhura. Uyu munsi ariko wagifite, ariko ntabwo wakimbwira. Ntacyo ukuraza kukimbwira tutari kuri kamera, sibyo? Nabibonye ko uyu munsi utameze neza. Reka twitemberere. Saa turi kumwe Valentine, wakoze cyane kubana natwe mu kiganiro. Yego.